Byangana gute byikubijeya. Teguye se? Hari ikibazo? Watinze aho. Boss, mbabarira rya none ntabwo nzongera boss, ariko ni mabuja rwose waje, ariko none Ndagenda uvuyemo ngewe iby'urugo birananiye. Ntabwo tujya kusuvoma amazi aba mu nzu iwacu, maze tunywa no mu nzu. Irambwa ngiransuzugura no kuntu ngana. Ako nimufata mana nanjye nzamukubita ku mubi bijye ngira gutya. Chérie? Salame chérie. Sha, ndikureba ndimo ndakererwa mwa. Twagiye. Ah, niko madame. Salame chérie. Ewe. Sha, ngiye kujya mu kazi ariko. Ko wambaye neza ariko ntabwo nagishije. Reka nanjye mba gifite. Dore icyaburaga. Ukamufasha. Ubundi mba numva ashaka kubanza kukurebaho. Iyo umva iby'imyenda nawe ugomba kubireba. Nanjye mba mbabaye. Reka sha madame buriya. Siko Ko madame. Karame. Sha reka buriya iyi nzu yarangoye kuyibona. Ibyo warakoze. Reba intebe zirimo. Jya wicaramo wumve. Ubundi niyo mpamvu nanjye mba numva ugomba kujya ku kazi n'abandi rwakaya umugore nashaka. Agashaka ufite umugore mwiza. Ariko rero ubwo ngiye kugenda ndashonje. Ashonze asubo. Uretse gato chérie. Ariko nawe ushaka guhora undeba. Ariko se sharega mwana ko ubonye mbabaye. Ko ubonye mbabaye chérie. Ariko uzi umugore mwiza nkawe muri iyi si. Warabyibona n'ijye bahiga bose. Nakoranye n'Abahinde. Ariko ureba ko ari njyewe bose bahiga. Nkorana n'Abayapani. Ariko muri iyi si Imana yose yaremye ikadendeza mu byiza byose. Nta mugore mwiza nkawe. Niwumva se nicyo ngukundira. Niyo mpamvu rero nanjye iyo ngiye kujya ku kazi ntabwo najya naje kubaka ya chérie. Reka shaye wumva ugikigenje ushaka gukunda ujye ugasanga. Humura. Ndi kureba. Ntabwo nta wakuntwara ndahari ndahari wese. Hanyuma rero ndumva nyine sibyo? Cyayi se. Cyayi. Se gafuku yagitegurira. Se gafuku ngubu. Agashira nimba z'icyayi. Ngwino ube wicaye muri salon manje njye kukubarira. Hano wumva umugore mwiza hanzemo akabizo sha. Reba. Sha umva Imana yarampaye kabisa. Ntacyo uzambura. Sha zane cyayi ngende. Oh, chérie ko nta cyayi kirimo. Wanza gafuku ntacyo yateguye. Icyo se birashoboka. Kanze nkubarize numve. Gafuku! Gafuku! Ariko si Gafuku uba uhamagara genda umure umuzane. Gafuku! Chérie ndamuhamagaye ko tutegereze turebe ko aza gukina. Chérie ngaho gera hino ubunyibwira amakuru. Reka tube dutegereje uriya mutipe ko akizana. Ndabona aje. Chérie. Nabitabye mabuja. Chérie. No Gafuku. Si we. Nese harimo icyayi? Databuja. Ibikombe se ubundi uzanye biri? Databuja icyayi nta kirimo rwose. Wa mwana wanyu cyarayemo yakinyweye. Hasi kado. Nanjye nanyweyeho gakeya ariko. Asundi ugira umuco. Nta kineza hari icyo urebamo se. Ariko se niko. Hano nabakoze nsigaye mfite mu rugo. Ese haguruka gusa. Haguruka. None se none iyi myenda wambaye niko shaka. Harya ngo uyifuku. Boss nisabona ndemba sinkeye boss. Boss ndakeye rwose. None nta n'umuco ugira. Rero hano wari wicaye ku meza. Ako mabuja wowe ntabwo ubizi. Oya. Iyo myenda wayiguriye ni mu Bushinwa boss. Nayirwaniye n'umuyobozi ukomeye. Urabona ndakeye ariko ndakeye. Rebera. Niko. Ako. Gafu. Reka nkubwire. Ubu none leta mwirukana ukandira mu rugo. Nasoba. Wambabariye kweli. Basi mama amahirwe ya nyuma nkamwe ya menya. Ubu uranyirukana ke. Tukagenda. Shaje mu ishyamba kabisa. Umukozi aratunaniye tu. Ariko se muri ubu ngubu warwirukana abakozi ko abakozi. Oya tugerageze turebe nyanga guhinduka. Ubwo ushobora kuba yarikinisha. Oya. Umuntu uzi imbere ya bosi njyewe uzi ko njya mu kazi bakanywa. Nta kibazo. None umukozi wanjye nemba amafaranga yanjye araza imbere n'ibikabutura. Chéri jya ugabanya umujinya ariko jya wihangana. Jya wihangana ujye ugerageza umuntu ntugakorere rimwe gusa. Sibyo? Ariko ikintu urimo gukingira uriya mukozi ndaza kumenya icyo ari cyo. Humura ihangane sibyo? Chéri oui ni uko ngukunda ariko kabisa sibyo? Uriya mukozi tugomba kumwirukana umusuzume uyu munsi. Ningaruka ngasanga agifite buriya bucucu toka ndamwirukana mbere mu rugo. Hanyuma reka ngende mu kazi ahubwo se ko nta kote. Hari ikibura chéri. Amasaha yageze mwana ndamubwira. Kangire ngufashe. Chéri ngaho gira vuba ngende mu kazi. Kote ni ryiza. Areka twebwe turahembwa tugahaga amafaranga n'ipasi ndabona gake. Ibi byose ni ibintu tuza. Tega mwana bikiye mugabo mwiza. Nta kibazo nta n'umutima mubi. Gake. Ariko umugore mwiza nk'uyu ushaboneka gake kabisa. Undi yambarira ikote ugiye mu kazi. Byose niho tubikura. Kandi chéri njya ngushimira buri munsi urabizi umfata neza umakeye uko bikwiye nta kibazo. Ndabona bikunze rero kugira ngo amasaha atagusiga wajya mu kazi sibyo turaza gusubira. Ujye imbere y'abayobozi se urabona ndabanyiriye neza. Nta kibazo rwose ni neza. Ariko ndizera ko wabitunganyije neza. Nta kibazo chéri urumva nagukorera bibi. Nari naniwe byatari kabisa cyane. Niko hano zino siporo zari zikomeye. Niko zari zikomeye ariko tu. Zikomeye ma. Ewana kabisa. Ase icyo ngicyo ni cyari. Iki cyo kiba cyasigaye we ntabwo uzi gukora siporo. Ntabwo ureba abandi ahantu bageze. Jyana uwo bosi wawe. We akiri intwererano we karwanya n'abasazi. Mureke komana mureke. Igende sha. Urabona turabasazi ntawe wamugiza. Kabisa. Chéri. Karame. Sha. Reka ngende ariko chéri. Kiriya gikoze ukomeze ugikurikirane. Nta kibazo sinabikwijeje. Hari ikintu njya nkubwira ngo ndeke kugikora. Bye. Akazi keza kandi. Bye chéri. Amahirwe masa kabisa. Umukozi sibo nzamugire ni koko. Ntako ntagize ngo mwigishe koko aratinyuka akazana teremusi imbere y'umugabo nta kintu kirimo. Ngo nashaka kuzanyirukanishara uriya mwana nzamugire urazakurana amagambo ageze hehe. Bamubwire mwana wa mama nakwitabye. Rebera ubundi wowe nzagushobora mukobwa wawe kubera rebera ukuntu uba witwara. Ego mama ndadibiye chat ndi guchatinga n'abatima bawe subizi. Rebera disi ibyo ngibyo by'ubu umwanya wawe. Upfa mukobwa wanjye rero nkubwire. Iso agiye ku kazi. Mama garagafuko ngazana icyayi ku meza tugiye ikintu tumuhage agende ku kazi hari ikintu kiri mu nda. Atuterura teremusi yonyine ndebe nta kintu kirimo. Ese mama wazashatse undi mukozi kuko amwirukana. Oya tumureke ahubwo kangira ikintu nkubwira de nawe uri mukuru ejo wakubaka urwawe. Nugera mu rugo rwawe uzamenya uko utwara umugabo wawe. Urabyumva? Ubyumve neza ukurukutura mu matwi ubyumve izi ni impanuro za kibyeyi. Ujye ubyuka mu gitondo umenye ko ugomba gutegura icyayi urumva papa wawe akajya ku kazi hari ikintu kiri mu nzu. Si mama wowe urajya najya gukora mu makara kubera ko kandi gafuka hari ubwo mwirukane dushaka undi mukozi. Oya nawe ugomba kubimenya se umugabo niko uzashaka buri gihe niko azarya arya ibyo umukozi amuteguriye. Wapi mama ngiye nzashaka umukozi ahubwo dushaka undi mukozi gafuka. Oya mwana wanjye nyumva izi ni impanuro nkubwira. Ntabwo buri gihe umugabo arya ibyo umukozi yateguye gusa n'umugore ubwe nawe ashyiraho akiwe akamuha keya. Keya ntabwo uzumva. Jya umfasha rero. Papa wawe atazagirira umujinya hato na hato ukabona urugo nduvuyemo cyangwa habayeho amakimbirane. Sanjye nubwo nzajya ngerageza kandi mbe nigumisha. Urakoze mwana wawe, ariko ujye ubiha igihe cyabyo, sibyo? Umenye ubwenge mu mutwe. Sanjye reka mbe nigire mu cyumba ubwo nyine nzaba mbikora. Ndebera n'umukobwa di umuntu utangiye kujyaho umwanya ibintu bya telefone gusa, amakoteri atava mu matwi, uraho ntananira si bumukorera iki? Gusa nzahozaho impanuro ndebe ko yahinduka. Kwa boss nzajya njya saa sita nimugoroba gitondo nywa icyayi, none ngo nuko mfite akaboko kangana gutya ngiye kubijeya kwa mabuja, nzajya mpabyibuhira icyonzi cyo mabuja nawe azajya agira ubwurumbya shyire ku ikofi yanjye. Gafuku, Gafuku, uri hese? Uraryamye? Gafuku ngiye kumukorera akantu mu buzima ku buryo atazigera anyibagirwa yitwa ko yanteranya n'umugabo wanjye. Kanze mwereke. Baje sha. Iteguye siraryamye. Mabuja. Ndaje. Amakuru ariko? Mabuja ni meza mabuja. Wambonye se? Mabuja. Ni mwiza mabuja. Serious? Mabuja ni mwiza rwose. Amakuru ariko? Ni meza mabuja. Ako nyegera. Ko ndeba unyishusho ariko n'iki kibazo gusa wabona. Ako mabuja rwose ndanamutinya ariko. Umurungu adahari ni wowe nyine wagiye mu cyimbo. Aho uzi ko boss yihaye. Umura ariko yarihaye nyine ko nawe agomba kuguhereza cyangwa mwemeze. Sibyo se? Anyuzwe se? Mabuja aba boss baba barihaye rwose. Ko nawe ujya umuneza rimwe na rimwe. Ujya umuneza. Nkamuguteza se ntabwo uzi ibigabo bikunda kuza hano. Ariko ibyo bintu wowe ujya ubitekereza buriya. Nese bya bindi mwari muhagararanye ahantu ubyihorera, sibyo? Ujya ubyihorera wowe nzajya mufata neza ntukajya ugira ikibazo nta kintu azambura, sibyo se? Se ugiye kuguhita ukorera gahunda nyine kugira ngo nanjye nzajye mukorera akazi kawe neza mbese. Ntugire ikibazo. Bose ntabwo azongera kugenda agabura icyayi muri telefone. Naje ahangaha gupfa ubuse rero ukuntu nambaye urabona naje niteguye se nta kibazo. Neza yego nta kibazo mabuja none se nyine nkure munsi watinze ahubwo ndabikora rwose pe rwose. Mbona uzatuma boss anyirukana kweli. Humura ariko usabwe ko nta kibazo. Mabuja si amakosa kweli. Humura ariko ubu nawe usabwe ko nta masaha y'ikosa. Ni amakosa ariko nta kibazo. Sasa nyongeza umushahara se. Humura we nzabikugira ariko nawe ujye ugibanga. Nta kibazo mabuja. Sibeshya ngo ubimubwire byagukomeza. Mabuja. Mabuja biraryoshye mabuja. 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 Suzatuma boss anyirukana kweli. Ariko ntukajye ugira ikibazo. Usabwe ko nta kintu uzajya ukora. Dore nawe ibyo wansabye ndabigukorera. Ariko nawe ugire ibanga. Mabuja ibanga ryo ni ryiza. Banyukanisha runo rugo n'igihe warugezemo bwa mbere bazumva ngo hari undi mugore wansimbuye. Mabuja nzabikora rwose ntugire ikibazo. Ariko tuzajya tubikora buri gihe mabuja. Tuzajya tubikora ariko nawe ntukajya uneza boss. Oya ni buri gihe rwose. Kandi ujye ugira umenya. Aho wegamye. Cyasinze ko ariko cyaba. Boss. Nijye urakiryamye cye. Boss. Mabusha. Mabusha boss. Boss mabusha. Boss mabusha, mabusha boss ni mabusha. Mabusha wasobanuriye boss. Niko mata. Kweli mu cyumba cy'umukozi? Mabusha ubundi wajyaga he mabusha? Niko. Yes. Reka mbikubwire neza boss. Reka mbikubwire neza. Mabusha agiye kubivuga byose uko byatangiye boss. Mabusha ndabivuga rwose, ugenda bivuga ntabwo nakwemera gukubitwa na boss. Ubundi wajyaga he mu cyumba cyawe? Niko sha. Niko fuko. Niko ngo ngwajya ngungushe. Niko fuko. Boss ni mabusha rwose, ni mabusha nabikubwiye neza uko byatangiye. Nshanye byose niko fuko. Uretse. Mwemuretse gake ndaje. Kweli. Uridiwe n'iki? Ni gafuko. Kamubwira ukuntu byagenze. Ni gafuko ambwiye ngo nzanyereke. Sheri urabizi imbaraga nyinshi. Gashiramo. Mbabarira. Mabusha wamubwiye neza kwe. Uragira ngo boss ahita anyirukana. Aranyirukana agiye koye. Yambwiye ngo nzambwire nuko ahita nsundurira ku buriri mbandagiye kunyambara. Kweli. Ariko nta kintu twakoze. Cyo kwa mabusha cyo urakoze. Uze tugiye gutuma boss anyirukana. Gafuko. Gafuko. We boss. Nona, ejo nakubwiye ngo icyuma cyayi giteremo uteremo icyayi. None dore ibintu utangiye kunkura wowe. Utangiye no kunyubahuka ku mudamu wanjye nishakiye. Boss mbabarire bya none ntabwo nzongera boss. Ariko ni mabusha rwose waje. Ariko none ceceka ndaje. Ndaje gake. Umva uretse kugenda ngiye mubwire rwose. Ceceka. Boss ngenda kubwira icyatumye ngiye mbikora. Nta n'ibyo nakoze nako ariko noneho ngiye naje hano ngiye nari mfite ikibazo. Data ngiye rwose mfite n'ikibazo. Reba amezi 5 maze ngiye narahembwa. Ngiye n'icyatumye mbikora. Nako nubwo ntabyo nakoze nako na nako tuvuga cyavuga se kivuga amezi 5 narahembwa boss. Ngiye wahise no kureba umugore wanjye. Oya boss, hano narinje kuhanya ngo nzingu twanjye nige. Kunya umugore wanjye. Boss, ndahera hanya njya nahamane. Boss, n'ubisaro ndaje guma ndaje mu cyumba. Ndaje boss, ndahanya boss kuko ndaje. Wamvuganiye kuri boss ndamukira. Mabuja ngiye kwigendera urugo rwanyu ndarubasigiye ntabivamo se. Mabuja kaze gake sha sugukero cyane Nande Fire! Schätze! Icara umbwire neza ubabara iki? Wajyaga uri kumbwira ngo urambeshya. Ndakubwiza ukuri mbabarira. Mbabarira nuko mbabwira ukuntu byagenda. Ceceka, vuga neza Priscilla. Njyewe usigaye usuzuguza imbwa y'umukozi. Kurikiza igihe twabarenge nawe. Nagukorera ibi. Ejo wambwiraga ko ugiye ku kazi. Mu kanya wambwiraga ko ugiye ku kazi. None ndagenda ngo urankunda ugasiga usimbuza abakozi mu Cyonzi cyo munsi mabuja natampe jewe ntabwo mabuja. Cyonzi cyo mabuja natampe uyu munsi. Cyonzi mabuja. Mba ndimo mbanye kwa kubyaye bakaba ibikora mpamvu mumvunisha kandi narababyaye. Mabuja wanjye. Ese wavuye kare? Ubizi ko wari wantumye se? Wantumye nyine, wantumye amata. Ariko mabuja amata nyine ntayabuze. Uzana iki se? Ubu ndeba ahangaha. Nazengurutse amabutike yose nshakamo amata. Mabuja rwose se sinkubeshye pe, amata ntayabuze. Nkundi ubwenge muri urutwe rwawe. Mabuja rwose umbabariye. Ndakubwira ahantu hose nazengurutse nshaka amata nkayabura. No muri busheri nagezeyo, no muri busheri se bagurisha amata cyangwa bagurisha inyama? No muri papeteri nagezeyo. None se muri busheri se ubizi ko babaga? Nyine nagezeyo barambwira ngo babaza inka ngo nta mata bagira. Ubwo kubera ko bari babaza inka kandi amata aturuka mu nka, nahise numva ko ubwo nyine nta mata wabona kandi kubera ko inka bazibaza. Kandi wigira inzanga. Ubundi ubu ngubu ni umukozi washatse ubundi wazamwirukanye ukazanye. Uzamwirukanye nzajya mbyikorera. Ako Jolly si wowe wo kumvuganira kwe. Nese ntabwo uzi ko mu gikoni dusangiye. Ibyasigaye si wowe ubirya. Jya umenya ubwenge ariko ureba ikintu ukuntu kingana nta kintu kiribwiriza kizima. Ako mabuja mfite ubwenge. Ubwenge se buri. Reka nkubwire uburyo mfite ubwenge. Nize primaire ubwo ni amashuri abanza. Ndayaminuza. Nize segonderi ubwo ni amashuri yisumbuye. Nayo narayaminuje mabuja. Segonderi se wizemo ibiki? Wizemo ubugoryi. Na kaminuza nayo ubwayo narayize Wize ibiki se? Wize ibiki? Wize ubugoryi n'ubucucu. Reka nkubwire se mabuja. Ambwira se iki? Nyine nubwo nabuze amata. Nta n'ikintu ubumbwira kizima. Nubwo nabuze amata ariko hari akantu nakuzaniye mabuja. Akantu se nyabaki? Ubu ngubu. Mabuja icyo nzi cyo urahita unkunda nubwo utankundaga neza. Niwumva se ngaho nyereka rero umbwira naka. Mabuja nakuzaniye irindazi. Nyine surireba. Undi uyu muntu agira ubwenge. Wewe wese uri ikigoryi. Mabuja ariko nyine amandazi mu rukweto. Ubwo nasoni. Mabuja si irindazi gusa. Kuko nabonye iri ngiri warinywesha icyayi. Arinywesha icyayi riri mu rukweto. Tuza nkwereke mabuja. Undi uri ikigoryi. Uzaniye n'amajyane. Amajyane se nyamazi iki? Amajyane nyamazi iki? Ndi bugutekere ka mukara ubwo ni icyayi cy'umukara. Mabuja uri bukinywe wumva utekanye we na boss. Ejo ntabwo twagusabye icyayi ku meza tukakibuka nka teremusi yonyine. Amama nawe dukihora tubwo tukirukane tuzane undi mukozi cyangwa nzajye mbyikorera. Basi ntabwo uri buryeho. Nje ibindi azoshyira mu beko tubyo ndibyo ndi burye. Reka iki kigoryi uyu munsi nawo wanyuma. Buretse niyizira. Murabyivugana gusa nawe yaritsize sinzi ko nanjye ndi bumukire. Mabuja reka nkwereka kandi kantu keza. Suzi gusoma nakubwiye ko nzi ubwenge. Ngiye gafuku ubu ndeba. Mabuja gafuku ubu ndeba nzi ubwenge. Aha ngaha handitse Weri Chome. Welcome mabuja, welcome. Ubwo ni ukuvuga ngo urabona ko aha ngaha udodeshejemo umwenda. Welcome uzi icyo bisobanuye mabuja? Reka nkwereke mabuja. Urabona ko havamo akenda keza kakubereye. Noneho urabona iri jambo welcome. Ubwo ni ukuvuga ngo welcome. Na boss aribonye yahita yumva ko Injira hano, injira hano. Biremewe mabuja. Hewe mabuja. Noneho nanjye nasa niviriye wenda. Nzanye nk'umuteguro. Boss adahari nyine ntawe urabyumva. Nkahita nsomera ijambo nkumva ko ari ukwinjira. Kandi gafuku ubwo bwenge bwawe nubwo ubucucu gusa. Aho ndiba mubona kino kintu atari ikigoyi. Ibibazo gusa muri uru rugo nta kintu. Wajya umenya ubwenge. Nakubwiye ngo iki? Mabuja reka nkubwire impamvu wenda ntazi ubwenge ariko nako ndabuzi, ariko noneho impamvu nabuzi neza. Urabona ko wantumye kujya kukuzanira amata. Mabuja nagiye ngeze hirya hariya hari ahantu hazamuka nyine. Nawe urabizi ko ari agasozi ukazi nk'uko uzikiza. Kubera si ubizi ko ukunda kuhahagarara uri kumwe n'ikindi kigabo. Mabuja mbivuge ariko wabaye gafuku. Nabivuga na Jora akabyumva. Kagiye kakumva nakubwiye ngo jiji banga ariko ntabwo uzi ko ari umwana. Uri se wabivuze rata. Ariko Jora mwana uzajya shinga ubugoryi bw'iki ngo ni cya gafuku. Nose ko kiri kubuza kubivuga ahubwo bivuge. Sireba se bari rwose na bosi aje yahita yumva ko nyine ari ukwinjira. Ubwo ushatse kuvuga ko buri wese mwemerera kwinjira rero. Kwinjira aha ngaha. Ko gisa cyambaye n'urukweto ubundi urundi rukweto cyane kizanyemo irindazi. Aho mama iki sintu si ikigoryi. Dore urusatsi ubwanwa bw'amafuti gusa n'ubwisobo ubutwise ukuntu kimeze. Uri ikigoryi kandi n'igicucu ubundi ugira ubwenge. Ushatse kuvuga ko mfite ubwenge bucuramye. Nta bwenge ugira. Mabuja reka nkubwire ngiye impamvu ngiye ubwenge ndabufite ariko noneho impamvu wenda butaba bwuzuye neza cyangwa se bucuramye. Ngiye nagiye ngeze urabona hari haruguru hazamuka nyine hari agasozi gaterera ngiye noneho nakagezeho mabuja ubwenge mbese nahise numva mbuze ubwenge ariko noneho bwahise bucurama ubwo niho bwacuramiye ariko ndakwizeza ubutaha niwo njya kuntuma nzasubirayo noneho nkagenda hatereye ku buryo ubwenge bwanjye buzahita nkagera ahantu hacuramye ubwenge bwanjye ubwo nyine urumva ko bwahise bucurama. Mu cyongereza bavuga ngo ni ukubendinga. Urumva mabuja sinakubwiye ko nzi ubwenge ni ukuvuga ngo ubutaha nzagenda ahantu hatereye nyine kugira ngo ubwenge bwanjye bwongere buterere. Mabuja ibintu mu bwana ukuri abo Jori wajya umumfasha ubundi. Si wowe wakabaye umfasha mabuja neza ibyo si uzi ko ari wowe ukomba ibiryo byaraye si wowe ubikomba iyo twaretse ubugari si wowe ukomba. Mama urajya n'ibikapu. Ndagenda uvuyemo ngewe by'urugo birananiye aho kugira ngo papa wazanyice nicwe n'inkoni muri uru rugo naruvamo imitungo si ikintu byose biva mu maboko twarabishatse turabibona ariko nyine ubwo bibaye ngombwa ko nijye nageze njye kugucwa n'inkoni. Si mama wese kugenda azagutwara iki? Oya ndigendeye. Si uko kuma mugiye kweri wahise kunsiga njyenyine. Mbere umwana wanjye ndagukunda kubera papa namukundaga ariko sinarugumamo njye ndigendeye kandi nabitekereje ijoro ryose. Si mama uransiga njyenyine waretse kugenda. Ndigendera singiye kuzicwa n'inkoni muri uru rugo. Oya mama rwose mbabarira wigena nkunsiga njyenyine. Mbere umwana wanjye ihangane bibaye ngombwa ko nigendera. Mama twose mbabarira wigena si uransiga njyenyine. Jori mwana ndetse nigendera undi nafashe umwana. Ese ubu koko mama uragiye uransize. Kadoga nkubwire amakuru wanywaje si bago ukangeza ahantu njya gufata akamoto ko ndi bukugurire ikiboko. Ndayikugereza hehe? Ahantu njya gufata akamoto haraguru. Ese nawe uri umukozi? Usika abakozi bagatoye. Akoze ko uri umusazi usenge ubitsomye ko ndi umukozi. Nuko rero we nanakudiha wewe. Jewe undi. Jewe umwana wa boss. Suri ikigoryi. Wagiye ureka. Ikigoryi kuko ayo matwi n'ayo matama birabigaragaza. Akazi ukora ntabwo ukazi. Jewe ndi umukozi wa kugira indazi nk'umuntu ufite ubusambo. Mba nkubwiye. Wakazi ukora ntabwo ukazi. Ngo jewe umukozi wa kwa boss je ntabwo tujya kusuvoma amazi aba mu nzu iwacu maze tunywa no mu nzu turabakiye wa ubwo inzu y'iwacu ngenda kubona nge nagusetsa mani nagusetsa cyane cyane sha nagusetsa watera ubwo rubuni ukagenda ukazamura ubundi ngewe nkwereka sha nyaka nkahita nkwereka nundi munsi sha nundi munsi kabisa genda nawe uzapfira icyo ngicyo genda wowe uzi akazi dukora sawa sha genda sha genda nanjye namfata gato urabona irambwa ngiransuzugura no kungana nimufata mana nanjye nzamukubita ku mubiri njye ngira gutya muterure mukubite nzamwereka mukubite nzamwica ariko.